Umubatizo w'Umwuka Wera, umubatizo w'Umwuka Wera, kubatizwa n'Umwuka Wera. Kubera iki tubatizwa n'Umwuka Wera? Haleluya! Kuri uko kubatizwa n'Umwuka Wera, tuzi kuko uyu munsi twaje muri Pentecoste. Cyane cyane dukunze kuvuga hejuru y'umwuka kenshi iyo turi muri Pentecoste. Kubera iki tunizihiza Pentecoste? Nibajije ngo se kubera iki twizihiza Pentecoste? Icyo ni kimwe. Icya kabiri, kubatizwa n'Umwuka Wera wo biba bimeze bite? Abantu babatizwa n'Umwuka Wera ryari? Bigenda gute kubatizwa n'Umwuka Wera? Kuko muri iki gihe dufite ingorane nyinshi, aho abantu bavuga ngo nibo banyamwuka, abandi si abanyamwuka. Ugasanga hari icyiciro kimwe cipendekeza cyangwa cikunze, nimba novuga ngo cikunze cyangwa kizi ko ari bo banyamwuka, naho abandi atari abanyamwuka. Umuntu aba umunyamwuka ryari? Ni igihe yabatijwe n'Umwuka. Abatizwa n'Umwuka ryari? Ibyo turabiganiraho. Bwana asifiwe sana. Reka tuvuge impamvu zitatu zatumye duterana cyangwa muri Pentecoste. Tuza muri Pentecoste ni igihe ke twizihiza Pentecoste, cyangwa Pentecoste tumarira iki? Pentecoste icyatumye ibaho ni igihe Umwuka w'Imana wari wamanutse uza mu ntumwa, uzanywe n'intego zitatu tugiye kubabwira. Intego ya mbere y'Umwuka kumanuka mu bakirisitu kwari ukugira ngo ikomeze itorero. Bwana asifiwe. Umwuka akora umurimo mu itorero kugira ngo ab'itorero babe bafite imbaraga zishikamye, bahagaze buzuye. Bwana asifiwe. Aba ari Umwuka ukora umurimo, ntiyagire umuntu ukora, ahubwo Umwuka ubwe aba ari we uzoza ukora umurimo mu itorero, kugira ngo uri kuwukora wese atagaragara nkawe, ahubwo hagaragare imbaraga z'Umwuka Wera zimufasha. Bwana asifiwe. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri cyazanye Umwuka cyangwa igitumye twizihiza Pentecoste, haleluya, ni ukugira ni uko muri Pentecoste ariho twese twaboneye uyu Mwuka Wera aramanuka, atumanukaho kugira ngo aze abatize abizera. Haleluya! Ababatize abizera kandi abahe capacité, abahe imbaraga, ubushobozi. Haleluya! Ni ukubaha inkomezi n'ubushobozi kugira ngo babe bahagaze bikwijije, bashikamye, badafite guhungabanywa n'icyo ari cyo cyose. Bwana asifiwe. Icyo nicyo kindi cyazanye Umwuka. Icya gatatu, haleluya, kiza gituma twizihiza Pasaka, nako Pentecoste, nuko muri izo mbaraga z'Umwuka zaje kugira ngo zifashe ababizera babashe kuvuga ubutumwa, Umwuka nawe akora umurimo mu isi y'abanyabyaha. Haleluya! Umwuka akora umurimo mu isi y'abanyabyaha. Kubw'imbaraga z'Umwuka, abanyabyaha bemere, babe convaincus, bahindukire, baba bizera kubw'imbaraga z'Umwuka. Haleluya! Nicyo cyazanye uyu Mwuka w'Imana mu batizera. Ni ukuvuga ngo waje mu bizera kugira ngo bahabwe imbaraga bari bakeneye n'ububasha bari bakeneye kugira ngo bakore umurimo mu itorero. Nibamara gukora umurimo mu itorero, babwirize ubutumwa bwiza, abatizera bizezwe n'imbaraga z'Umwuka, bahindukire babe abizera. Haleluya! Babe abizera, bakurikira Umwami Yesu, bamukurikire badafite gutinya, badafite guhungabanywa n'iki icyo ari cyo cyose. Haleluya! Icya kabiri, ikibazo cya kabiri twibaje ni hejuru yo kubatizwa n'Umwuka Wera, ari nacyo tuza gusorezaho, ariko nacyo gifite utuntu dutatu turi buze kukivugaho. Ese ubu singiye gusoza? Bwana asifiwe! Bwana asifiwe sana. Umuntu abatizwa ryari? Ahangaha icya mbere, kubatizwa n'Umwuka Wera, kuko hariya twasomye, buriya imibatizo ni myinshi. Hari umubatizo wo kubatizwa mu Mana, hari iyo dusoma Bibiliya rimwe na rimwe ntitwumve icyo ibi bisobanura, ni uko utaba wamenye contexte Bibiliya yanditsemo rya jambo. Hari ukubatizwa mu Mana, nka hariya yasomye umuhagarikizi. Yadusomeye avuga umubatizo. Uriya ni umubatizo wo kubatizwa muri Kristo Yesu. Hariho n'umubatizo wo kubatizwa mu Mana Data, hakaba n'umubatizo wo kubatizwa mu Mwuka Wera. Rero tugiye kuganira hejuru yo kubatizwa mu Mwuka Wera. Umuntu abatizwa mu Mwuka Wera ryari? Bwana asifiwe. Ariko uyu umuriro wari ugiye, murihangana, turakoresha ijwi risanzwe. Kubatizwa mu Mwuka Wera ni igikorwa, igihe ubatizwa mu Mwuka Wera, igihe uzubatirizwa mu Mwuka Wera, cyangwa igihe wabatirijwe mu Mwuka Wera. Ushobora kutabuzi igihe wabatirijwe mu Mwuka Wera, cyangwa ukitibwira kuko utarabatizwa mu Mwuka Wera. Ariko uwizera, umuntu abatirizwa mu Mwuka Wera ryari? Umuntu abatizwa mu Mwuka iyo yakiriye Yesu nk'Umwami n'Umukiza w'ubugingo bwe, akatura n'akanwa ke, akavuga ngo: "Ndakwizeye Yesu, ubu ndi umwana w'Imana muri Kristo Yesu." Icyo gihe uhita uhinduka umwana w'Imana, kandi icyo gihe uhita ubatizwa mu mbaraga z'Umwuka Wera. Haleluya! Ntukibeshe, cyangwa ntihagire uzakubesha ngo akubwire ngo wewe ngo nturabatizwa mu Mwuka. Ahubwo nimba warizeye Yesu nk'Umwami n'Umukiza w'ubugingo bwawe, hanyuma ukizeza umutima wawe, ukaturisha akanwa kawe, ubwo wahise ubatizwa mu mbaraga z'Umwuka Wera. Haleluya! Aka kabiri kuri icyo cya mbere. Haleluya! Kugira ngo umenye ko wabatijwe mu mbaraga z'Umwuka Wera, ni igikorwa kiza gikorwa rimwe, kikiza gikorwa kabiri. Ahangaha ushobora kuza kuvuga ngo: "Se none iyo tuja gusaba imbaraga z'Umwuka Wera kugira ngo Mana tumanurire imbaraga z'Umwuka wawe Wera, tuba tugiye gusaba iki?" Icyo turakibona mu cya gatatu. Haleluya! Ni igikorwa kiza gikorwa rimwe mu buzima bwawe, ntabwo kizakorwa kabiri cyangwa gatatu cyangwa kangahe. Icyo gikorwa cyarakozwe. Nimba warizeye Yesu nk'Umwami n'Umukiza wawe, icyo gikorwa cyarakozwe. Bwana asifiwe! Ni ukuvuga ngo warabatijwe mu mbaraga z'Umwuka Wera kugeza bugingo ubu uri uwizera ufite Umwuka Wera muri wewe. Aka gatatu kuri icyo cya mbere. Haleluya! Ugomba kumenya nuko bishobora kugaragaza signe. Bwana asifiwe! Igihe ibimenyetso, iyo ubatijwe mu mbaraga z'Umwuka Wera, hari abantu baza bavuga kuri lugha. Iyo yabatijwe mu mbaraga z'Umwuka Wera, akavuga kuri lugha, cyangwa atavuga kuri lugha, hakaba hari ikindi kimenyetso icyo ari cyo cyose gishobora kukubaho cyaje kugaragaza kuko wabatijwe mu mbaraga z'Umwuka Wera, cyangwa Umwuka Wera yakumanutseho mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Hari umugabo umwe wigeze atubwira hejuru y'umumama yageze asengera umukazana we. Umukazana we yari yarakiriye Umwuka Wera, yarashatswe muri urwo rugo, agashaka gukwaza nyirabukwe. Nyirabukwe ngo aramusengera, amare kumusengera, haleluya, aramusengera avuga ngo: "Mana, uzafashe umukazana wanjye." Igihe ngo amusengeye arangije, wa mukazana aza gufatwa n'Umwuka Wera, ntiyaza asenga. Icyo gikorwa cyoba utari kusenga cyangwa uri kusenga, uri ahandi hantu aho ariho hose, Umwuka Wera akakuzaho mu buryo bw'imbaraga, hanyuma ugatangira kuvuga ku ndimi cyangwa ugakora ikindi gikorwa. Uwo mukazana we ngo uzamumanutseho, ngo yari agiye kumena ibishingwe ku icukiro, aba ariho Umwuka Wera amusanga. Bamara kuhamusanga, wa mukazana yamasubirayo ariko agenda asagopa. Haleluya! Icyo ni igikorwa cy'Umwuka Wera cyari kimanutse kuri we, kigaragaza signe. Agenda ariko acumbagira Umwuka Wera, kuko Umwuka Wera yari amumanutse. Bwana asifiwe! Haleluya. Aka kabiri kuri icyo twaza tuvuga cyo kubatizwa mu Mwuka Wera. Bwana asifiwe! Amen. Mwuka Wera, haleluya! Amen. Nta ni umuntu uzuza, cyangwa ni igikorwa, cyangwa ubundi Mwuka Wera, ntitwavuze Mwuka Wera uko ateye. Niyo mpamvu rero rimwe mwumva mvuga ngo ni umuntu uza. Ubundi Mwuka Wera ni umuntu, ubundi Mwuka Wera ni Imana, ubundi Mwuka Wera ni imbaraga. Haleluya! Akenshi tukunda kuzivuga nk'imbaraga, akenshi dukunda kubigisha nk'aho turi ko tubigisha imbaraga. Akenshi ntidukunda kubereka Mwuka Wera nk'umuntu, ntituza tunakunda kubabwira Mwuka Wera nk'Imana. Ubundi ni troisième personne de Trinité, ni ukuvuga ngo ni umuntu ugize ubutatu wa gatatu. Haleluya! Ni umuntu wa gatatu mu butatu bw'Imana. Urumva, mu bumana n'Imana kandi mu bantu. Haleluya! Nicyo cyatumye Yesu asezera abigishwa cyangwa ababwira ngo ni ngombwa kuko ngenda, nimara kugenda ngo nzaboherereza undi. Nimba yarababwiye ngo undi, haleluya! Haleluya. Yarababwiye undi muntu uzaza akabana namwe, ariko ufite ububasha bungana n'ubw'Imana, ufite ububasha bungana na bwa Yesu. Haleluya! Ariko kandi uzabana natwe kandi akaba hose. Iwe yari afite ubushobozi bwo kuba hose icyarimwe. Igihe Yesu yari kumwe n'abigishwa, icyari gitumye abasezeranya undi nuko we yabagaho aho yari ari physiquement, aho yari ari n'umubiri we, yabaga ari aho ngaho. Ariko basezeranya undi uzaba ahantu hose, uzakwira ahantu hose. Nicyo cyatumye babwira ngo nzaboherereza undi, kandi uwo muntu, haleluya, azabana namwe, azabigisha, azababwiriza, azabahugura, azabibutsa, azakora ibintu byinshi muri mwebwe. Haleluya! Uwo nguwo azabana namwe. Nimba azabana namwe, nicyo cya kabiri twaza tuvugaho. Uwo nguwo nimba azabana namwe, ntimugire ubwoba. Haleluya! Igituma mutagira ubwoba nuko atazaza ngo asubireyo. Mu isezerano rya kera, aho ritandukaniye n'isezerano rishya, isezerano rya kera yazaga ku bantu akabahangaho igihe gitoya. Haleluya! Amen. Kandi bagiraga n'ubwoba kuko aza kubasiga akagenda akisubirirayo. Ariko muri iki gihe cyacu cy'isezerano rishya, haleluya, haleluya! Haleluya. Abana natwe, aba muri twe, ahorana natwe kandi azahorana natwe ibihe byose. Haleluya! Haleluya. Azahorana natwe ibihe byose. Tukagendane akajonjobero ngo ugireho n'ubwoba ngo ntufite Mwuka We. Haleluya! Waramwakiriye, uramufite, ari muri wewe, karagendana nawe. Haleluya! Karagendana nawe kandi tazagusiga, tazaguhana, tazakwibagirwa, ahora muri wewe ibihe byose. Ntukumve kuko Mwuka Wera yaje igihe gitoya asubirayo. Igihe cyaba Samusoni yabahangagaho, akaza igihe runaka aje muri intervention, yarangiza kumukoresha iby'imbaraga, yarangiza akongera agasubirayo, ikindi gihe akongera agasaba. Dawidi niwe wari waramubaye nk'umenya uwo Mwuka Wera, abana nawe igihe kirekire. Dawidi we yari yaramutunze nk'umwuka. Haleluya! Yaramubwira iwe yari agiye gusa nabi isezerano rishya, kuko ariko nawe yagiraga ubwoba, yageze avuga ngo ma ngufashe ngo ntunkureho umwuka wawe. Haleluya! Haleluya. Cyageze gituma avuga ngo ngufashe ntunkureho umwuka wawe, nuko yari afite ubwoba kuko ugenda. Ariko twebwe ab'isezerano icyo turusha ab'isezerano rya kera nuko Mwuka Wera yaje wa munsi wa Pentekoste amaze kumanuka. Haleluya! Hari aho muza musoma muri Bibiliya mugasanga yarongeye gusubirayo. Muzogende musome ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana niryo dushakiramo ubumenyi. Nimusanga hari ahantu amaze kuza wa munsi wa Pentekoste yongeye gusubirayo, muzovuge ngo "Eh, ndahatoye." Uzaze natwe utubwire, natwe tuzahindura. Ariko Umwuka Wera amaze kuza wa munsi wa Pentekoste ntiyongeye gusubirayo. None se iyo tuvuga, Bwana asifiwe, iyo tuvuga ngo Mwuka Wera naze abane natwe, iyo tumusaba ngo akomeze abane natwe, tuba dusaba iki? Haleluya! Niki tuba dusaba? Haleluya! Amen. Nicyo cya gatatu. Icya gatatu ni uko Mwuka Wera abana natwe. Haleluya! Amen. Muri plénitude ya Mwuka Wera, mu kuzuzwa Umwuka Wera, ahangaha niho haba itandukaniro. Haleluya! Niho haba itandukaniro ry'aba bandi baza bakunda kuvuga ngo wowe nturabatizwa mu mbaraga z'Umwuka Wera kandi warabatijwe mu mbaraga z'Umwuka Wera. Ni mu mwuzuzo w'Umwuka Wera. Ahangaha haba iki? Haba igihe wemeye wewe. Haleluya! Ahangaha habamo ubushake bw'umwana w'umuntu. Igituma habamo ubushake bw'umwana w'umuntu, haleluya, ubundi mu buzima busanzwe dukunda kwihugiraho. Iyo twihugiyeho rero, dushaka kwisanisha n'ubuzima bw'iyi si. Iyo rero twisanishije n'ubuzima bw'iyi si, haleluya! Haleluya. Iyo twisanishije n'ubuzima bw'iyi si, birangira dushaka gusa n'ab'iyi si kandi tutari ab'isi. Turi mu isi tutari ab'isi. Na Yesu yagiye kudusabira aje kuja mu ijuru, aravuga ngo da abawe wampaye. Narabarinze, kandi nawe Yesu Mana ubarindire mu isi, kuko atari ab'isi. Tituri ab'isi. Iyo rero dushaka gusa n'isi, birangira nk'aho isi tumazemo imbaraga. Ariko iyo tuje tukegera Imana, hanyuma tugasenga Imana, haleluya! Haleluya. Tukayegera, tukayibwira ngo: "Mana, turakugarukiye, turi imbere y'amaso yawe Data." Haleluya! Wa mwuka uri muri twebwe, wa mwuka uhora muri twebwe, wa mwuka utaratuvuyemo, wa mwuka ugendana natwe, haleluya, aza abyibuha, akagira imbaraga. Iyo agize imbaraga rero, icyo gihe uba wemeye iki? Uba wemeye ukavuga ngo: "Mwuka Wera, ngahe nyobora." Haleluya! Ubu uvuze ngo: "Mwuka Wera," ni ngaho Mwuka Wera azahita abona icyo ushaka, akavuga ngo: "Uyu muntu yashatse." Haleluya! Kandi ushatse Imana wese azayibona. Haleluya! Ushaka Imana wese azayibona. Nushaka kuba mu mbaraga z'Umwuka Wera, haleluya, uzamubwire ngo: "Mwuka Wera, tugendana." Haleluya! "Mwuka Wera, duhorane. Mwuka Wera wanje, Mwuka Wera wanje." Umwita uwawe. Numara kumwita uwawe, umubwire ngo: "Ngahe dutangire dukore akazi." Ni wowe wamuryamishije, uba ushaka ubumuka, ni nko kumukangura muri wewe. Haleluya! Ntabwo azava mu ijuru ngo aze kugira icyo akora. Wamwakiriye wa munsi watura Yesu nk'Umwami n'Umukiza w'ubugingo bwawe. Haleluya! Uba umubwiye ngo: "Ngahe zuka, wivurugute muri jewe, ukora imirimo ikomeye, unkoresha imirimo ikomeye. Nemeye kuba igikoresho cyawe, nemeye kugendana nawe ngo unyobore." Haleluya! Haleluya. Nemeye kumva impanuro zawe, influence, nemeye kunyinfluensa, nemeye kuko ushorera. Haleluya! Hanyuma nkagukurikira, tukajana aho ushaka kuja, ariho nanje nja. Haleluya! Kuko nicyo uba uyibwiye, uba ubwiye wa mwuka uri muri wewe, ukawubwira ngo: "Nemeye kunkoresha." Haleluya! Iyo ubyukije rero, nawe urabyuka, ugatangira ugakora imirimo. Haleluya! Biba kangahe? Haleluya! Amen. Ni igikorwa kitaza gikorwa rimwe. Haleluya! Ahangaha ni igikorwa kitaba rimwe, ni igikorwa kiza kibaho, gishobora gutwara igihe gitoya, période bishobora gutwara igihe gitoya. Muzi igituma bitwara igihe gitoya? Igihe bitwara igihe gitoya ni cya gihe wewe uba uzutse, warangiza wewe ugasubira ukisinziriza. Iyo wisinzirije rero muri wewe, wa mwuka aravuga ati: "Wa muntu nta bushake afite." Abakuzi muba muziranye. Iyo utangiye guca ahantu atemera cyangwa adashaka kuko ariho muja, iwe asa n'ukwihoreye. Iyo asa n'ukwihoreye, wewe ukavuga ati: "Ese bigenze gute, Mana?" Haleluya! Iyo ubaye umunyabwenge urakara, iyo utabaye umunyabwenge urasinzira. Haleluya! Iyo usinziriye rero, biba iby'igihe gitoya. Haleluya! Ariko iyo ukomeje kuba maso, biba iby'igihe kirekire, bikaba igihe kirekire, kandi bishobora kugaruka. Haleluya! Haleluya. Ugasa n'uwamutakaje, hanyuma ikindi gihe ukongera ukabyuka. Iyo wivurugusa ukavuga ngo: "Ngiye kwisubizamo imbaraga," ugasubira ukegera bya bihe byawe byiza. Haleluya! Amen. Mwuka arongera akavuga ati: "N'ubundi ni wowe wari warantaye, ngwino tujane." Haleluya! Akagaruka kenshi, agaruka aza akuzamo kenshi, akorana nawe kenshi, kubera kuko ni wowe uzi umusiga. Ntabwo ari Mwuka Wera uzi ukuvamo ngo agende, ahubwo abaye asisi. Haleluya! Ubundi Mwuka Wera ni consolateur, ni avocat. Igihe ari consolateur, hari ijambo ngo ni paraclet. Bwana asifiwe! Aba ahagaze aho ngaho, ariko akureba ibyo urimo, ibyo uri gukora. Haleluya! Akareba ibyo uri gukora, hanyuma akavuga ngo: "Uyu mwana wanjye ntiyabimenye." Hanyuma muri uyu mubatizo wa Mwuka Wera, twongere duhaguruke, duhagurukane imbaraga sha, Imana ituganze. Amen. Amen.